iyo dutangije ikiganiro rero dutangiza kwirageza imana gutuyobore reka twirageza imana imana igira neza turagushimye aka kanya duhaye kuba hamwe kandi tukaba turi kumwe nabo bahungu nabo baje kugira ibyo bashaka kunguka kumenya byerekeye imibereho y'isi turagusaba ngo mwuka wera azatubere umwigisha n'umuyobozi ibyo tuvuga bibe ibyo kugirira akamaro ababyumva tubyambarije mu izina rya Yesu amen amen twadutangiye n'ubundi twiragiza imana natangiye mvuga ngo covid cyangwa se corona yo kuri pastor Izera Mpyisi byagenze bite hari cyo yangije cyane ku mibereho yawe ibya corona virus ni ikintu gikwiriye kuvugwa mu magambo arambuye ariko ndabikubwira mu magambo magufi yego corona ntabwo ari ikintu gisanzwe ikwiriye kuganirwa mu buryo budasanzwe yego umuntu usanzwe ntabasha kuba azapfa amenye corona icyo ari cyo corona ni ingaruka y'ikibi umuntu yakoze abyara ugikora abagikora banga kukireka ubundi uhana umwana ukamubwira yakunanira umwana muto ukamukubita umunyafu uba umwanze ntabwo umwanze niba ngo ni ibihano imana duhaye uba ugira ngo yumve ukora akantu ukamukoraho kamubabaza akangura ibitekerezo atekereza yumve icyo umubwira bivuze ko ni igihano imana duhaye igihano ni ikica ni ikibabaza umuntu umwana ntabwo umukubita impirise kumukubita akanyafu ni akanyafu icyo si igihano ni uguhitura kugira ngo umuntu yibaze kandi imana ntihana ku bayizi nibyo twiga hari ibintu birindwi biyiranga hahana uhinduka imana ntihinduka uyubaha utayubaha ntihinduka corona ni ingaruka y'ibibi dukora ikomoka kwa satani kuko ibi bibi dukora ni satani ubidukoresha yego kandi ibihembo by'ibyaha ni urupfu iyo ngaruka rero ikaza ikatugeraho ivuye kwa satani imana ifite ububasha bwo kuyikumira ntize none abatazi rero imana iyo ariyo barasaba imana ngo ihagarike corona igihe corona yazaga imana ntiyari ibizi yari ibizi none usayisaba ngo ihagarike kuko itabihagaritse icyo gihe urayitegeka gukora icyo cyakoze urayitegeka kutayihagarika ni akanyafu katari nka ka kandi ukubita umwana akanyafu kagera ku igufwa kugira ngo ukanguke kugira ngo dukanguke corona ni umunyafu w'imana wo kudukangura ubu corona ni ikitubwira ku isi turacirwa amarenga za corona zigiye kuza iki gitabo bibiliya ijambo ry'imana mu byahishuwe harimo ibyago birindwi by'imperuka na corona nayo irimo ni ije guca amarenga ituburira ntikaraba corona ni integuza ni igicu imvura igiye kugwa abatabizi rero ntabwo abanyarwanda bakwihana cyangwa se isi yose yakwihana imana ntigutegeka irakubwira ukihana cyangwa ukanga umudendezo wawe kandi ni umuntu ku giti cye akemera cyangwa akanga ubu ngubu ndibuka ibyo nakoraga mu busore bwanjye ariko byararangiye ubu ndasarura ubu mwebweho murabiba naho ugenda asarura ibyo nabibye kandi igihe ugeze cyo gusarura usarura ibyo nta kundi wabigira usarura icyo wabibye
turaza kujya kuza kujya kuri za nyigisho n'ubundi Pastor Ezra Mpyisi agiye gutangiza cyangwa se yatangije zo gucisha ubutumwa kuri YouTube. Uraza kuza kutubwira impamvu wafunguye YouTube cyane ko urakuze ubushobozi bwaje bute cyangwa se ibitekerezo byaje byite byo kuvanga reka ncishe bwa butumwa mwakuri ku mbuga nkoranyambaga cyane ko ariho hari n'abantu benshi byaje bite nabaye kubwira amateka yanjye nabaye pastor ariko nabanje kuba umukirisitu navukiye mu bapagani nta madini yari ariho hari idini y'abapagani ya Ryangombe mvukira mu bapagani bukeye abazungu baraza bigisha abanyarwanda abapadiri abapasitoro n'abazungu babikoraga bakigisha abanyarwanda nabo bakabikora njya mu idini y'abadivantisiti ndiga sinajya mu by'ubupagani njya mu bya bibiliya nkayigishwa n'abo bazungu n'abo banyarwanda babyize ngakurikiza icyo bambwiye nta gushyira ubushakashatsi no gutekereza kwanjye ndetse baratubwiraga bati by'Imana ntibibazo ubyakire nk'uko ubyumvise babaza bakakwirukana umunwango mu by'Imana nta muntu baza se niko baje batubwira n'ubu ntimo ubuse mu kiriziya murabaza mu rusengero murabaza kwa mutega amatwi amina haleluya amina haleluya mugataha tuti muragapfa mutamina muragakira mutamina imana izabarimbura mutamina sibyo mbijyamo mu bucucu mu bujiji mba pasitoro mu bujiji nigisha iby'ubupasitori imyaka 60 nzi ko nzi bibiliya ndi umuhanga niga ubuteroji mu mahanga imyaka 4 buvamo ntazi icyo bibiliya ivuga ariko sinyurwe nkomeza kugira ubushakashatsi muri bibiliya bwanjye ejo bundi mu myaka ishize nk'icumi nibwo natangiye kumuka amenya icyo bibiliya ivuga hari abatazi icyo bibiliya ivuga rero cyane ubundi ivuga iki uwa mbere ni iki ariko ubu namenye ko gatoya ikivuga ubwa mbere ukwiriye kumenya Imana iyo ari yo none urakwigisha kumenya umutagatifu uwo mutagatifu se ni umukiza wawe aho bakwigije kumenya Imana iyo ari yo bakigisha papa umuntu yasoba impeta ye akabamenya ko abonye imigisha akazarinda apfa none se papa kuki apfutse umuntu iyo mpeta kuki itamukijije kuki pasitori apfutse umunwa yavuga ngo aragusabira ku Mana noneho rero namenyeho gato Imana iyo ari yo ifite ibintu birindwi biyiranga ubu nibyo nigisha aba ari byo rero tuza kuza kumenya n'uburyo uzabicisha ku rukuta rwawe rwa YouTube noneho rero icyo nashyiriyeho uru rubuga ni ugutabara abantu nayobeje wayobeje abantu biteye ubwoba naroretse pasta wayobeje ute nababwiraga aho nababwiye nkababwira abatagatifu nkababwira abapasitoro bakuru aho nababwiye Yesu kandi si umuremyi wabo si umukiza wabo uru rubuga narushyiriyeho kuvuga ukuri ntavuze mu gihe nari nkwiriye kukuvuga kandi uko nigisha ubu ntaho bihuriye n'uko nigishaga mbere urwo rubuga rwitwa ngo kandi nigisha bibiliya imwe urwo rubuga rwitwa ngo iki kuri YouTube urwo rubuga rwitwa Pastor Ezra Mpyisi nta kandi kantu kiyongeraho kongeraho ni inyito mfitiye ibyo nigisha uwica ntaririrwa ariko Imana yo
imufitiye insinzi uwiyica ubundi abanyarwanda bavuga ngo uwiyishe ntaririrwa none waraje ngo uwiyica uriho uwiyica ntaririrwa kuko niwe uwiyishe ariko imana yaho kumuseka imufitiye insinzi yo kumukiza uko kwiyica nubundi wagiye ahantu navuga ngo hari abiyica benshi ni bose kuri murandasi hari abakobwa biyambika ubusa bose ni impumyi bose ni impumyi mu Rwanda mbwira utari impumyi ni utajya kudansa mu kabari umukobwa akambara ubusa imbere y'abasore uwo ni muzima bizagukundira kubigisha ku buryo batajya kudansa muri utwo tubare kada ntabwo mbategeka genda ubabwire ni ko Imana intuma ariko kubikurikiza si ibyawe Imana ntiguhitiramo ni wowe uhitiramo kuko uri umuntu nturi ihene ihene ihitamo se waho urumva ukamenya ko kujya kurara wambaye ubusa imbere y'abasore ari bibi ukanga ukabikora hari ababibona ko ari byiza sibwo bwa bucucu nuwibabaze ko akora neza kandi abakora neza ntajya kurya se ibyo yibye akagura imodoka mu byo yibye ariko bigira ingaruka mbi ngicyo rero icyo nigisha abantu ni ugusigaho ariko ni ukubigisha si ukubategeka nkababwiza ukuri simba ryarye naho twebwe ndakubwira nti muze Imana igiye gukora ibitangaza igiye kuguha umugore mwiza igiye kuguha abahungu beza igiye kuguha abagabo igiye kuguha amafaranga sicyo utigishije utyo se wabona abayoboke Imana igiye gukora abagumbashye mugiye kugumbahuka sicyo twigisha aho kwigisha abantu kuyoboka Yesu basore mwabuze imirimo ni muze ntabwo ba pasiteri bubu barabeshya ntabwo nubeshya ni abagome kandi bababwira ibifaranga mukabisuka akagenda akirira mukazapfa muri abatindi ngicyo rero ikosa icyo gituma si ibyigisho byanjye bititabirwa cyane ntibyitabirwa cyane ariko ku iherezo bazataka amazi yarenze inkombe abanyarwanda babura iki kugira ngo bakize abantu uri pasiteri uravuga ati kera narabwirizaga ariko nkabwiriza mbeshya cyangwa se nabwirizaga none ariko nkababwira nti do Imana ifite ibintu birindwi biranga ariko bibibuze n'ubundi nta kibazo bibutse bya bintu birindwi biranga ibintu birindwi biranga biragaragaza ko Imana ari Imana atari umuntu nta muntu wagira wabyitirirwa icya mbere Imana ni umuremyi wabona yewe umuremyi abasayantisiti abahanga b'isi ngo dukomoka ku ngagi urumva kwisebya ingagi ni umuremyi nkamenya umuremyi waremye umuntu waremye ibintu byose biriho isi n'ijuru ubuse abubwira barumva bakumva batese narumvise se sinakubwiye ko namaze imyaka n'imyaka ntumva wigisha ariko nawe utumva ntumva kandi nigisha reka mbabwire bana ibi bintu birakomeye mukabikinisha ni nka korona ifite icyo yigisha ariko ntituzi korona icyo ari cyo hariho abavuga ngo n'indwara nk'izindi tuzayimenyera pana ifite iki sura iki gitabo bibiliya kiratubwira ko turi mu minsi y'imperuka iyi minsi irasura umunsi w'imperuka ugiye kugera Pastor turaza kuza kwibukiranya ubutumwa n'ubundi uzajya ucisha kuri iyo channel yawe ya Pastor Ezra Mpyisi channel yanjye rero si ukwigisha ngo babadivantite ndi umudivantite no kumenya Imana iyo ari yo
umuremyi wawe kwimenya wowe uriwe ase fasta buriya ibintu iyo bigiye mu iterambere umuntu ashaka kuba ati reka mbwire abantu banje bakore subscribe babwire bagukurikirana n'ubundi bakore subscribe abantu bawe se nabawe warabaye ngo abantu banje siko z'abategetsi bavuga ngo abantu banje yarabaremye se abazakurikira pastor Ezra Mpyisi babwire bakore subscribe ngo abantu banje warabaremye arega ibyanjye nibyo kwisekereza gusa ntasoni zo kuvuga ngo abantu banje pasitoro se navuga ati itorero ryanjye yu bariya abantu warabaremye iyo ujya kubita abawe reka tubwire abanyarwanda ngo bagukurikirane ariko muri za mvugo z'amahanga ngo bakore subscribe uburyo babivugamo subscribe si igicucu gira subscribe erega wowe ntiwiyizuriwe uragira subscribe uti ntasoni umuntu utazi korona icyo ari cyo ukagira subscribe umuntu agira subscribe yewe kuko nagize icyo menya kandi ndakikubwira yego imana iyo ari yo wowe uzi imana iyo ari yo pastor tugane ku musozo turagana ku musozo ariko uributsa abanyarwanda indangagaciro zabo ndetse n'icyo bagagombye bagira agaciro se yewe umuntu utazi korona icyo ari cyo agira agaciro agaciro nako umuntu uzi agaciro icyo ari cyo kwiha agaciro ni ukudahemuka ni ukudakora icyaha ni ukutangana uwo muntu ufite agaciro ni ukutiba ni ukutambura ni ukutarya ruswa ni ukutarenganya ufite agaciro ni Yesu Kirisito wenyine nta wundi ntiyigeze akora icyaha kandi yabyawe n'umuntu atsinda ubumuntu pastor wamfashije tukagira inama urubyiruko urarugira se urindi n'ubundi ibintu birakize zanyigisho uragira inama utayigira yayigira abandi banza uyigire ureke gukora icyaha umusore wamenye Yesu Kirisito agira se na nyina inama kandi ariwe wagombaga kumugira inama umugaragu wamenye imana agira shebuje inama y'ukuri ababyeyi ngo baraha ababyeyi baraha urubyiruko inama aribo babaha amafaranga yo kujya kurara babyina ngo barabanezeje akaha umukobwa amafaranga yo kujya kurara yambaye ubusa imbere y'abantu akamuha amafaranga yo kujya kurara abyina ntabwo bikwiye uwo niwe mujyanama urubyiruko ruzaba rutagira gihana mu byahishuwe 14:13 hahirwa abapfa bapfira mu mwami Yesu si hahirwa abakira bakirira mu mwami Yesu ayo magambo abapatoro bazi icyo avuze abenshi ntabwo babizi pasi uraza kuza kunyemera dusoze turasoza ariko n'ubundi ya bibiliya watangiye dusobanura cyangwa se akamaro ka bibiliya abanyarwanda bazi cyangwa se ni ukumuha icyararo ni ukumuha umurimo mwiza niko kumenya bibiliya kuri bo avuga ati imana itampaye icyo ndya si imana Yesu ntiyaje kuduha ibyo kurya ntiyaje kuduha umurimo mwiza ntiyaje kumpa umugore mwiza ntiyaje kumpa inka yaje kumpa ububasha bwo kudakora icyaha yaje Yesu yazanywe no kudukiza icyaha si ukujya kubeshya abantu basabira ngo Yesu arakukwa aragukiza indwara no Yesu ntiyaje kunkiza diyabete ndayirwaye no umugore wanjye yarapfuye aransiga Yesu ntiyaje kurinda umugore wanjye gupfa yaje kutwigisha uko dutsinda icyaha kuko icyaha nicyo kibyara ibyo byose duhunga
urubuga rwanjye narushiriyeho kugira ngo nkure abantu mu bucucu naho mwebwe murababwira amajyambere y'isi ngo nugira utya Imana nayo iragira itya mwebwe urubyibuko ntimwiba ntimusambana ntimuhangana umva urwo rubyiruko muri abajura mwaciye ibintu murwaye sida none mukavuga ngo urubyiruko rw'ejo ibimuga kandi aribyo byikururiye u Rwanda rw'ejo rurambabaje rurababaje kubabungabu nibo bazarutegeka banyamakuru akamaro kanjye ni agatuma ugira agaciro kugira agaciro ni ukudahemuka ni ukudahemuka none rero mujye musanga mumbaze mbakure mu bujiji yego ikindi nsoza iyo si igiye gushira ubu ndi umusaza ndi ububa isi iri ububa isi iri ububa ububa rwose nifuza ko mwaza mukambaza ariko tuzongera tugaruke mukomeze mugaruke nongere mbabwire kandi mukaza mufite ibibazo yego ndamushimiye cyane ushaka gukurikirana ibyigishwa bya Pastor Ezra Mpyisi wajya kuri YouTube kanikamo Pastor Ezra Mpyisi official ubundi ukajya umukurikirana akunda gusetsa cyane akunda gutebya hari naho ajya rwose akagusetsa niba ukunda ibiganiro bye cyangwa se ukunda ama interview wagenda ukamukurikirana nta kibazo nitwa Leandre ni mugabo ndagushimiye cyane.